z'ubugingo Yesu ashimwe cyane. Amahoro y'Imana nabane namwe aho muri hose. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'ijuru zibane namwe. Tugarutse hano kuri channel Imbaraga z'ubugingo kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Imitima yacu igubwe neza kandi ubwami bw'Imana bwubakwe muri twebwe. Reka dutangire dusenga Imana kuko uyu murimo ni uwa Data kandi ntacyo twageraho tutabifashijwemo n'isengesho. Mana nziza, Mana y'icyubahiro, Muremyi w'ijuru n'isi, Se w'Umwami wacu Yesu Kristo, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe buze, icyo ushaka nikibeho mu isi nk'uko kibaho mu ijuru. Mu izina rya Yesu Kristo wanesheje turagushimiye. Watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu, watubambyeho amahema Mwami, watugiriye neza, wabanye natwe ntiwadutaye, ntiwadusize mu byago no mu makuba, ahubwo waturindishije imbaraga zawe zikomeye kandi watubeshejeho Mwami. Icyo tugushimira ni uko Mwami ubuzima bw'umwuka bukomeza guhemburwa nawe. Reka rero tugirire neza Yesu, dusabye umwuka wera mwinshi abane natwe mu ijambo aho riri bugere kuri buri mutima, ugubwe neza, habeho impinduka mu buzima, habeho impinduka mu buryo bw'umwuka. Ijambo ryawe rikoresha icyo ritumye mu mitima y'abera, kandi ijambo ryawe ritubature ridukure mu byaha. Mu izina rya Yesu Kristo riduhuze n'amaraso ya Yesu umucunguzi wacu. Ngaho rero bana natwe kandi udufashe, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cyo Kuva ibice 14 umurongo wa 25 n'uwa 24. Haravuga ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Umurongo wa 25 haravuga ngo akura inziga mu magare yabo, bituma kurubika aruhije cyane. Abanyegiputa baravugana bati duhunge Abisiraheli, kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Imana ishimwe cyane. Iki ni igihe Abisiraheli barimo bava muri Egiputa, Imana irimo yongera kubagarura mu gihugu cyabo cy'isezerano. Hanyuma bageze ku nyanja itukura, umwami Farawo yari yafashe umwanzuro wo kubakurikira kugira ngo abagarure muri icyo gihugu, abakoresha iby'uburetwa. Noneho ngo bageze ku nyanja itukura, Abisiraheli basanga bikomeye, basanga ntibari bubone uko bambuka iyo nyanja itukura, kandi babona hirya no hino imisozi miremire. Barebye inyuma basanga Farawo n'ingabo ze zirabasumbiriye. Bibiliya iravuga ngo nuko batangira kwitotombera Mose, baramubaza ngo mbese Mose watuzanye kugira ngo tugwe ino, iyo turekera muri Egiputa nta mva zabagayo? Nuko Mose aragenda atakira Uwiteka. Nuko Imana ibwira Mose, iramubaza ngo Mose niki gitumye untakira? Bwira Abisiraheli bakomeze bagende, kuko Umunyegiputa mwabonaga uyu munsi mutazongera kumubona ukundi. Mose yumva amagambo Uwiteka amubwiye, aramwumvira, aragenda nawe yabwira Abisiraheli. Ariko Abisiraheli urumva igitangaza kitari cyaba, ntabwo babonaga aho inzira iri buturuke. Hanyuma bageze, Imana iramubaza ngo icyo ufite n'iki? Aravuga ati mfite inkoni, kuko Imana yari yarahaye Mose inkoni
iyo nkoni n'ubundi bari bageze ku nyanja itukura. Iyo nkoni yaragiye ikora ibitangaza byinshi kwa Farawo, yari yigaragaje. Mose yari asanzwe ayifite kuko yari yarigeze kuyikoresha kwa Farawo, ubwo yagendaga yagera kwa Farawo abakonikoni bagakora nabo inzoka, hanyuma iyo nkoni ya Mose yari igatoragura, yari nayo yari yahindutse inzoka, igatoragura inzoka z'abakonikoni bose ikazimira. Rero iyi nkoni Mose yari ayifite, niyo Imana yamubwiye ngo icyo ufite, yamubaje ngo icyo ufite ni iki, aramubwira ati mfite ya nkoni. Hanyuma aramubwira ngo genda urambure iyo nkoni hejuru y'inyanja, nawe urambure ukuboko hejuru, ngo inyanja uyigabanyemo kabiri, ngo Abisiraheli bambuke bace mu nyanja rwagati, ngo bambuke nk'abagenda ku butaka bwumye. Mose rero aragenda, ageze ku nyanja itukura abigenza uko nguko, ariko atari yahagera. Akiri aho ngaho niho Imana yatangiye gukora ibikomeye, kuko yari yamubwiye ngo njye ubwanjye nanjye nzanangira imitima y'Abanyegiputa, ati n'ingabo zabo zibakurikiye zose nzabihesherezaho icyubahiro, bazamenya yuko Abanyegiputa bazamenya yuko ari njyewe Imana. Nuko rero ngo Imana iragenda mu bumana bwayo, ngo ikuramo inziga mu magare yazo, zitangira amagare yabo atangira kugenda akururika byanga. Hanyuma niho yazaniye iyi nkingi y'umuriro n'igicu, ngo ku Bisiraheli ku manywa yababeraga urumuri bakambuka nka ku manywa, hanyuma ku Banyegiputa igahinduka umwijima. Ariko iki gicu cyari igicu cyiza, cyagombaga kongerera intege cyangwa se kongerera imbaraga Abisiraheli. Hanyuma barangije rero Bibiliya uko itubwira, Imana itamurura muri iyo nkingi y'umuriro n'igicu ku Bisiraheli, ngo batangira kwambuka nk'abambuka ku manywa, kandi na ku manywa cya gicu kikabatwikira, kikabarinda izuba ryo mu butayu. Hanyuma ngo barambuka, bamaze kwambuka rero Imana isa n'ihumuye za ngabo za Farawo, noneho zibona ya nzira Imana yaciriye Abisiraheli mu nyanja, bahita babakurikira. Kuko Imana yari yavuze ijambo rikomeye, avuga ngo nimara kwiheshereza icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze n'abahetswe n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi ye, ngo Abisiraheli Abanyegiputa bose, ngo nimara kwiheshereza icyubahiro kuri Farawo, ngo Abanyegiputa bose ngo bazamenya yuko ari njyewe Imana. Barabakurikira. Uwanyuma Umwisiraheli wanyuma amaze kwambuka, n'abandi bamaze kugera mu nyanja hagati, Imana ibwira Mose ngo yongere arambure inkoni, amazi arasubirana, za ngabo za Farawo, amagare ye yose n'abahetswe n'amafarashi barengerwa n'inyanja. Imana ishimwe. Abisiraheli barambuka. Imana rero twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo mu gicuku cya nyuma. Nifuzaga kuvuga kuri iki gicuku. Igicuku mu buzima bw'umuntu habamo ingeri aca mu buzima butandukanye, aca mu buzima burimo byinshi. Ariko kandi umuntu akiri muri uru rugendo hajya habaho igicuku cya nyuma. Muri iki gicuku cya nyuma umuntu asubira inyuma. Muri iki gicuku cya nyuma umuntu yivovotera Imana. Muri iki gicuku cya nyuma habaho kwibaza ku masezerano. Muri iki gicuku cya nyuma habamo amarira, habamo kuvuza induru, habamo muri iki gicuku cya nyuma abantu banahapfira batarebye neza. Ariko kuko Imana iba yaremeye yuko n'icyo gicuku uzakinyuramo, iyi ntabwo igipfa gutererana abantu bayo, iraza ikabana natwe. Iki gicuku cya nyuma rero nicyo cyari cya nyuma ku Bisiraheli, ariko kandi nacyo cyari imfura kuri bo, ku
kuko nibwo babonye igitangaza kimeze kuriya, kandi nibwo babonye ubutabazi budasanzwe. Yego Imana yari yaragiye ibana n'aba bantu, cyangwa se Imana yagiye ibana natwe, ariko kuri aba Bisiraheli Imana yari yaragiye ibana nabo, yari yaragiye ibigaragariza aho bayisabaga amazi, ikabakura amazi mu rutare. Uru rutare yari itanka yagendanaga nabo, ari Kristo Yesu niwe rutare kandi niwe soko imara inyota. Ariko iyo bageragaho rukomeye ntabwo bibukaga ko bari kumwe n'ijambo Imana yabavuze, kuko yari yarababwiye ngo njye ubwanjye nzagendana namwe kandi ihema ryanjye rizaba muri mwe. Niko yabwiye Mose, iramubwira ngo Mose, kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina, n'icyo usabye ndagikoze. Ngo Mose yari amaze kuyibwira ati nutemera kugendana natwe ntudukure ino. Imana rero kuko ariyo yatangije umushinga wo gukura ubwoko bwayo muri Egiputa, ihagurukana nabo. Rero bari baragiye babona Imana mu buryo butandukanye. Imana yabanye nabo, bagera igihe babuze ibyo kurya ikabaha manu, bagera nubwo bifuza inyama. Mose aravuga ati nubwo byagenda gute muri ubu butayu, murabona inyama zava hehe zibahagije uko mungana uko. Ariko Imana yo nta kijya kiyinanira, ibintu byose n'ibyayo irategeka bikaba, ibintu byose irabihamagara bikayitaba. Ngo nuko iramubwira ngo genda ubwire Abisiraheli ngo ejo muzarya inyama muzihage, ndetse rwose zizabaca no mu mazuru. Rero bagiye babona Imana mu buryo butandukanye, ariko bageze ku nyanja itukura babona byo birakomeye, bikomeye kuruta ubwa mbere. Ngo nuko habaho igicuku cya nyuma, babonaga ko nta handi, bifuza gusubira inyuma, bifuza kugenda ngo babingaruzwa mu heto za Farawo, bemera basubira inyuma nyine, bashaka kongera gusubira mu buretwa. Ariko Imana yari yaravuganye nabo, irababwira ngo ngiye ubwanjye nzihesha icyubahiro, nziheshereza icyubahiro kuri Farawo n'ingabo ze n'amagare ye n'abagenda ku mafarashi be bose, ngo Abanyegiputa ngo bazamenye ko ari njyewe Imana. Ibitubaho byose biba bishaka ko Imana ibishaka yuko nyuma yaho hazaboneka gukora kw'Imana, hazabonekamo amashimwe. Iyo habonetse amashimwe Imana iba yigaragaje. Amen. Kandi iyo abantu bagifite gushakisha no gushyiramo ubwenge bwabo n'imbaraga zabo n'ubumenyi bwabo, Imana isa naho ibihoreye, ariko ibiri kumwe nabo. Hanyuma iyo ubushake bw'abantu burangiye, ibyo bishingikirijeho iyo birangiye, imbaraga zabo iyo zishize, ubwenge bwabo burangiye, ubwayo yo irigaragaza. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko rero habaho iki gicuku cya nyuma, babona byarangiye, babona ntacyo kwizereraho bafite. Hanyuma Imana nibwo yaje yitamuruye, ngo habaho kwitamurura, ngo yitamurura mu nkingi y'umuriro n'igicu. Ngo nuko ngo Abanyegiputa ngo bacikamo igikuba, ngo baravuga bati duhunge Abisiraheli, kuko Imana ibarwanirira ikarwanya Abanyegiputa. Umuntu w'Imana mu bigeragezo yacamo, mu ntambara zose umuntu yacamo, Imana iramurwanirira. Kandi buriya abantu bamenya Imana cyane iyo ikoze ikintu kidasanzwe. Imana yo yakoze ikintu kidasanzwe, yitamurura mbere ya byose muri iyo nkingi y'igicu, kiba igitangaza gikomeye cyane. Iyo yahindukiraga gusa, cyangwa se iyo yahindukiraga ku Banyegiputa ubwabo gusa bacikaga mu igikuba, bagacika mu igikuba. Ikindi ngo yabahindukiye y'umwijima, ndetse n'amagare ya Farawo yose ngo Imana yakuramo inziga, ngo atangira kugenda akururika byanga. Imana rero ni nziza. Imana ifite ububasha, ifite ubushobozi. Biba bisaba gusa ko umuntu amenya ko
ari mu gicuku akamenya igicuku arimo. Ushaka kumva mu gicuku cy'amadeni, ukaba mu gicuku cy'inzara, ukaba mu gicuku cyo kwangwa, ukaba mu gicuku cyo gusuzugurwa, ukaba mu gicuku cy'ubushomeri, ukaba mu gicuku cy'urugo, ukaba mu gicuku cy'imiryango itagukunda cyangwa itagushaka, ukaba igicuku, ukagira igicuku ushobora kugira igicuku cy'indwara zikomeye, ushobora kugira igicuku. Ibicuku ni byinshi, cy'intambara zikomeye, gupfusha, kubura urubyaro, mbese ushobora kugira igicuku cya nyuma, imanza. Ibyo byose ni ibicuku tugenda duhura nabyo, ariko iyo ugeze mu gicuku cya nyuma Uwiteka aritamurura. Iyo wamwiringiye kandi iyo urugendo rwawe rweretse Kristo Yesu ukarwereka Imana ntigutererana, ntabwo iguhana, ibana nawe mu gicuku cya nyuma ikitamurura. Ibyo wari warabuze ukabibona, ukabona ubutabazi buturutse ku Uwiteka. Ngo nuko iyi nyanja rero yagabanutsemo kabiri, ngo Abisirayeli bambuka nko ku butaka bwumye. Haleluya! Baca mu nyanja nko ku butaka bwumye. Abandi babishyaho rero barabakurikira. Nyamara iyi nzira ntabwo yari yaciriwe Abanyegiputa, ahubwo iyi nzira yari yaciriwe Abisirayeli ngo abe aribo bayinyuramo. Rero hari ibintu biza mu nzira zacu twaharuriwe n'Uwiteka, bikaza bije kutunyaga, ariko Umwami Yesu icyo mukundira, Imana icyo nyikundira, ntabwo igitanga mu maboko yabyo, ahubwo iritamurura. Ibyo bigomba gucikamo igikuba bigacikamo igikuba, ibyo igomba kumiza nkeri ikabimiza nkeri, ibyo iburizamo ikabiburizamo. Mbese ifite ububasha bukomeye cyane bwo gutegeka amazi akagabanuka, agatanga inzira, byo gutegeka iyo misozi ikika. Mbese Imana ifite ubutware n'ubushobozi ku kintu icyo ari cyo cyose, ariko iyo kigeze mu gutanga ingabo ngo irwanirire uwo yavuzeho ijambo, Imana iritanga ubwayo. Iyo igeze ibaza Yeremiya iramubaza ngo uruzi iki? Aravuga ati nduzi inkoni y'umurinzi. Nuko Imana iramubwira ngo niko kuroye neza, uko niko ndinda ijambo ryawe kugira ngo ndisohoze. Inkoni y'umurinzi rero iteka ryose ni ijambo Imana yakuvuzeho. Iri jambo Imana yakuvuzeho irarikurikirana imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza. Igihe cyose ukiriho Imana ihagarara ku ijambo ryayo, kandi mu bintu Imana yemera, mu bintu Imana idashobora gukora mu ikosa kigarukira. Ihora rero ukora ibintu bihora bituma icyubahiro cyayo kiyigarukira. Amen. Ni ukuvuga ngo rero Abisiraheli bamenye ko bari bari kumwe n'Imana, ariko bambutse Yorodani. Nawe iyo ugeze ari uko bambutse inyanja itukura, nawe iyo uri mu butayu uri mu bibazo ntubasha kubona Imana, ntubasha kuyibona. Niyo uyibonye ntabwo isobanukirwa neza, ariko hirya y'ikigeragezo ugitambutse, hirya y'intambara uzitambutse, nyuma yo gutabarwa utabawe, uhita ubona ko Imana ari Imana yihariye icyubahiro no gukomera. Nuko rero Abisiraheli bashimiye Imana bamaze kwambuka. Hanyuma Abanyegiputa nabo bashiriye, ingabo za Farawo n'amagare yazo n'abagenda ku mafarashi n'amafarashi byose, inyanja ibitwikiriye. Imana igira ibitwikira mu buzima bwawe, Imana igira ibyirengera, igira ibimiza nkeri. Imana ica inzira aho zitari, igucira inzira ubone inkingi y'igicu mu gihe gisa nk'iki ngiki. Imana ishimwe cyane. Imana yagendanye n'Abisiraheli mu butayu, ikabagaburira, ikabaha ibyo kunywa, ikabagira neza, ikabambika icyubahiro cyayo, ikabambika igitinyiro cyayo. Imana n'ubundi ikomeze nawe cyangwa se twebwe twese. Imana iducira inzira, Imana itugirire neza. Imana rero ishimwe cyane. Imana igira ibyica intege ku buryo bigenda bikururika, bigenda byanga kugenda byanga, ahubwo Imana twebwe twambika imbaraga twihute. Imana ishimwe cyane. Bisaba rero kuba ufite ijambo ryitwa kwizera mu mutima wawe, wizera imbaraga z'Imana, wizera ubutware bwayo, wizera ko ari ishobora byose. Izakwambutsa hari igicuku cya nyuma wageramo, cyangwa se wowe ukirimo
uhumure, naje kukubwira ngo humura, komera muri icyo gicuku cyane, muri kumwe n'Uwiteka. Uwiteka niwe tangiriro kandi niwe mperuka, niwe wa nyuma, ni Alufa ni Omega. Ni ukuvuga ngo muri iyo Omega yawe harimo byose. Ni igihe cyo kugira ngo ubone Omega, no kugira ngo ni igihe cyo gutabarwa kwawe, ukabona imbaraga z'Imana, Imana ikakwimura ku musozi ikawugeza ku wundi. Imana ishimwe cyane rero. Imana yagendanye n'Abisiraheli, ikabarinda amaboko ya Farawo, ikabarinda amagare n'amafarashi, ikabagirira neza, ikabarinda kumirwa nkeri n'iyi nyanja itukura. Imana nawe ntiyabura kukugira neza, kandi natwe turayiringiye kugira ngo Imana izatugeze ku musozi mwiza yadusezeranije, nta kibazo dufitanye n'abera b'Imana. Imana ishimwe cyane. Nuko baravugana bati kaduhunge Abisiraheli, kuko Imana ibarengera ikarwanya Abanyegiputa. Imana ikurwanyiriza Abanyegiputa, Imana ikurwanyiriza ibikurwanya, Imana ikurwanyiriza ibiguhiga. Imana ikora iby'imbaraga kandi ikomeze ikurwanirire, igutsindishirize mu nzira zawe zose, mu ntambara zawe zose. Imana yigeze ibwira ubu bwoko turi kuri iki gice, turi kuri iki gitabo, ukajya mu bice 23, hari ahavuga ngo nzohereza igitinyiro cyanjye kibajya imbere, ngo bitume igitinyiro cyanjye kizabajya imbere, ngo gituma ababisha banyu babaha ibitugu. Igitinyiro cy'Uwiteka kibabeho, igitinyiro cy'Uwiteka kitubeho. Ijambo ry'Imana rikora iby'imbaraga, kandi ijambo ry'Imana ritwambutsa aho tutabasha kwiyambutsa. Icyo Uwiteka yavuganye natwe kizasohora, nubwo cyatinda tugitegereze, kizasohora. Imana si umuntu wibeshye. Yavuganye n'Abisiraheli bagenda bayibona muri urugendo, yavuganye na Mose bagenda bayibona, kandi yabagejeje mu gihugu cyabo amahoro. Imana yacu ishimwe. Nawe uzagerayo, nanjye nzagerayo. Reka twizere Imana. Imana rero ishimwe kandi baduhe umugisha. Reka dusenge. Mana yacu, Mana igira neza, turagushimiye kubw'ijambo ryawe ryumvikanye mu matwi yacu. Uri Imana ijya yitsa imisozi, uri Imana igirwana intambara zikomeye, uri Imana igaragara no mu butayu. Jya wigaragariza mu nkingi y'umuriro n'igicu, kwigaragariza Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo. Itamurure mu ntambara dufite, itamurure Mwami, itamurure muri byose, itamurure abana bacu, itamurure imiryango yacu, itamurure mu kazi, itamurure Mwami muri uru Rwanda, itamurure Uwiteka, udukize amaboko ya Farawo, udukize induru z'Abanyegiputa, uturinde, udukize Mwami. Itamurure muri iki gihugu, itamurure mu itorero ryawe, uryuzuza umwuka wera, ryuzuza umwuka wera, uryikomezeho Mwami, mu izina rya Yesu Kristo. Itamurure mu nkingi y'igicu, turagukeneye, dukeneye inkingi y'igicu muri ubu butayu Mwami, muri uru rugendo dufite, mu izina rya Yesu. Tugihumeka umwuka w'abazima. Data wa twese mwiza, reka udushoboze gukiranuka, udushoboze kumenya ko turi mu gicuku cya nyuma, tubyimenyeho, tumenye aho turi, tumenye icyerekezo turimo. Mana ihoraho nyir'ububasha, nawe udutabarisha imbaraga zawe zikomeye. Urakoze rero Uwiteka, tuma ababisha bacu baduha ibitugu, gira ibyo uca mu igikuba, mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'abagome n'abakonikoni zose uzice mu igikuba, mu izina rya Yesu Kristo. Ugaragaza ubumana bwawe Mwami, utegeke kandi uganze ubuzima n'ubugingo by'igiciro imbere yawe Murengezi. Twongere tukubone bundi bushya mu buzima, utwigaragarize kuko uri Data wa twese mwiza, akaruhura. Icyubahiro no gukomera ni ibyawe Imana. Ngaho bana natwe kandi tugire neza. Buri wese wumvise iri jambo Mwami, mwuzurize imbaraga n'amavuta, mu izina rya Yesu risobanukirwe. Mwuka wera w'Imana usobanura, ubera umusobanuzi kuri buri wese. Ukuboko kwawe kwiza kw'imbaraga ukora iby'ubutwari mu buzima bwacu no mu bugingo bwacu. Urakoze Mwami ko wumvise gusenga no kwinginga. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusabye twizeye. Amen. Ndabakunda cyane, murakoze
mukore share, subscribe, comment hasi, kandi mushaka no kutuvugisha mwaduhamagara kuri iyo nimero iri hasi, hanyuma tukabafasha. Kandi ufite n'ijambo ry'Imana wacisha kuri iyi channel nabwo waduhamagara tukavugana kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana, dukorere Uwiteka hakiri ku manywa. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Nta bundi bufasha dutanga no gusobanura bw'ijambo ry'Imana no gusengera abanyabibazo, abafite ibibazo bitandukanye, cyangwa se kuba hari ubuhamya bwiza ufite bwafasha abandi, nabwo waduhamagara tukaguha umwanya ugatambutsa iryo shimwe ryawe, bikabasha naryo kubaka ubwami bw'Imana. Kuri channel Imbaraga z'Ubugingo turabakunda aho muri hose, ko mudufollowing aho muri hose, muri impande zitandukanye mu isi hose, mumenye ko tubakunda kandi tubifuriza umugisha w'Imana. Imana ibamere umugisha.